Ubusobanuro bw'izina Fidele. Fidele ni izina rihabwa abana b'abahungu cyangwa rigahabwa abantu b'igitsina gabo. Fidele ni izina ry'Ikilatini riva ku ijambo fidelis, bisobanura umwizerwa. Iri zina ntabwo rishingiye ku myizerere cyangwa se ku idini iryo ari ryo ryose. Fidele ni izina rikunzwe cyane mu gihugu cya Cuba, El Salvador, Eritrea, kandi ni n'izina ryagiye rikunda kugaruka mu mafilime ndetse no ku mateleviziyo. Nk'ubwo hari série yamenyekanye cyane yo muri 2014 yari irimo izina Fidele. Dore imwe mu mico 10 iranga abantu bitwa ba Fidele. Ikintu cya mbere kiranga Fidele: Fidele ni umuntu uzi koroshya ubuzima. Icya kabiri kiranga Fidele: Fidele ni umuntu w'umuhanga cyane kandi uzi gusesengura. Icya gatatu kiranga Fidele: Fidele ni umuntu wizera yuko imbere ari heza, ariyo mpamvu atapfa guhangayika. Icya kane kiranga Fidele: Fidele ni umuntu wanga amakimbirane. Icya gatanu, Fidele ni umuntu uzi gushakisha. Icya gatandatu, Fidele ni umuntu usanga yibuka n'utuntu duto abandi bibagirwa. Icya karindwi, Fidele ni umuntu usanga azi kwita ku nshingano ze. Icya munani, Fidele ni umuntu ukunda kuba umunyamwuga. Iyo yinjiye mu gukora ikintu, aba ashaka kugikora nk'umwuga. Icya cyenda kiranga Fidele: Fidele ni umuntu uzi gushakisha inshuti nziza. Icya 10, Fidele ni umuntu usanga yizerwa n'abandi. Amwe mu mabara ba Fidele bakunda ni amabara yiganjemo umukara, umweru ndetse n'ikijuju. Imyuga ba Fidele bakunze gukora harimo kuba abanyepolitike, abavugizi, abasirikare, abakinnyi mu mikino itandukanye, abanditsi, abacuruzi, abarwanyi, abubatsi ndetse n'ababaji. Bamwe mu bantu bamenyekanye cyane kuri rino zina Fidele harimo Fidel Castro. Uyu arazwi cyane kubera yuko yatumye habaho impinduramatwara muri iki gihugu cya Cuba, ni mu 1959 kugera muri 2008. Hari kandi Fidel Martinez wamenyekanye muri football. Hari kandi Fidel Jephta Emmanuel wamenyekanye cyane muri politike. Hari kandi Fidel O'Rourke wavutse ku itariki 5 z'ukwezi kwa kabiri muri 2002, yamenyekanye cyane muri football, ni uwo muri Liverpool. Hari kandi Fidel Escobar, uyu yamenyekanye cyane nawe muri football. Rero niba witwa Fidele, uzi cyangwa uturanye na Fidele, mwifurije kugira ibihe byiza. Namwe mwese mbifurije amahoro y'Imana, mwibutsa gukora subscribe niba utarayikora. Njye nitwa Aimable Niyongira, munyemerere duhure ubutaha.